Twongeye kubaha ikaze abakunzi ba Demon TV nk'ibisanzwe official. Tuje rero no mu gace gashyashya. Nkuko nababwiye ko tuzagira ibiganiro byinshi bitandukanye. Uyu munsi rero twakoze ikindi kiganiro gishyashya kitwa ngo Impano Yange. Muri iki kiganiro kizaba giteye gite. Ni ikiganiro kitwa dutumira abatumirwa batandukanye kugira ngo batugezeho cyangwa bamurike impano zabo zitandukanye. Hari abazi kubyina, gushushanya, ikitwa impano cyose kizagaragara mu ibi biganiro. Niyo mpamvu rero twamaje gutangira hari ikiganiro twakoze cya mbere twakoranye n'umwana ushaka kugaragaza impano ye mu kuririmba. Muraza kumubona mu kiganiro twagiranye nicyo kigiye gukurikiraho ngira ngo rero ntabatindiye reka mureke dukurikire ikiganiro twagiranye nawe abereke impano ifitemo yo kuririmba. Bahaye ikaze bakunzi ba Demon TV nk'ibisanzwe. Kuri aya manwa rero turaje mu kiganiro twise Impano Yange. Nkuko mubona hafi yanjye twakiriye umutumirwa, ndagira ngo rero atwibwire yibwire abantu ababwire n'ikimugenza. Karibu kuri Demon TV official. Ya murakoze cyane. Amazina ni Ndahiro Kirave. Ikintu cya mbere nyine ni uko ngewe ndi umuhanzi. Uri umuhanzi? Yeah. Ubuhanzi bwawe wabutangiye ryari? Ubuhanzi bwanjye nabutangiye niga mu mwaka wa kane. Umwaka wa kane primaire. Uba ufite indirimbo zingahe? Ubu maze kugira indirimbo eshanu. None rero turagira nk'umuhanzi wibwire abagukurikiye kuri Demon TV official. Ya. How I love is a mofa. Mofa, mofa, this love is a mofa, mofa, mofa. Together later, we make a big love, yelele. Madame the father, get ready for that. Yo, yeah. Ni byiza cyane. Ndumva ufite impano idasanzwe. None se ubu ngubu indirimbo zikoze neza zaba nibura zageze muri studio n'izingahe? Indirimbo zageze muri studio uko ari eshanu nyine izo nababwiye izo zose zageze muri studio. Zageze muri studio. Nizere ko wazizanye ku buryo tuza kuzishyiramo abakunzi bacu bakazumva. Yeah, uyu munsi nabazaniye ebyiri izo nshyashya nimaze gukora. Nizo rumaje gukora. Watubwira amazina yazo? Nitwa Mofaya, nditwa Ntasanzwe. Inditwa Ntasanzwe. Indirimbo Ntasanzwe. Nindi washaka kuvuga? Ntasanzwe nyine. Inspiration nyine yaje gutyo. Ubuze ku bintu bya inspiration. Ubundi ni nde watumye ujya mu muziki nyirizina? Gusa nyine nakuze mbyiyumvamo bitewe nyine n'ibibazo byo muri famiye nyine. Umuziki warankururaga nyine ukantu ibyishimo. Igihe nakumva nigunze nyine nkakunda kwiyumvira uturirimbo bituma nanjye nyine nkunda kuririmba. Ni nk'izihe ndirimbo wakundaga kumva nyine numva zaba zaraguteye nyirizina gushaka nyine kuba umuhanzi? Indirimbo za Meddy, Ngabo Medal naramukundaga cyane. Hari indirimbo ya Ngabo Medal waba uzi ngo uturirimbe twumve? Ndayizi. Yego, nk'iyihe? Burinde buke. Burinde buke. Aha ngaho waturinda kuri burinde buke twumva. Akababaje umutima kazindura amaguru inzira yambanye ndende nkomeza kurwana n'umutima nagerageje kubivamo none nsanze gushaka this way. Ni byiza cyane kera rwose ndumva udasanzwe. Kandi impano yawe igenda ikura. Hari aho usohora umuziki umaze kukugeza cyangwa nibwo ugitangira? Uri upcoming artist? Stand upcoming kubera ko nta bantu benshi bari bamenye. Nta bantu bashobora kumenya. Ni iki se ukora kugira ngo nyine ibihangano byawe cyangwa se kugira ngo impano yawe imenyekane? Ikintu cya mbere nkora nyine ni ukuririmba, ni ugukora indirimbo nyine ndazandika nonyine nkaba nabasha kuzigera muri studio ariko nyine bitewe n'ahantu mba nturuka nyine ikibazo cya promotion nyine kiba kigoye. Ubu zantu turuka nturuka ubwo ni hehe hataba promosiyo? Nturuka mu karere, nduba mu karere ka Karongi. Mu karere ka Karongi, mwe murenge? Murenge wa Twumba. Murenge wa Twumba. Hariya birumvikana ni kure ariko kandi wagerageza ku buryo wamenyekana? Byashoboka nyine. Twebwira kuri Demon TV official. Ni ukuvuga ni ubwa mbere ngira ngo hageze kuri mikoro zacu, twakubwira ko uhawe ikaze igihe cyose uzajya wumva ufite icyo ubwira abakunzi bawe cyangwa abafana bawe, nta kibazo rwose waza ukagitambutsa. Murakoze cyane, ndabyishimiye. Ukoresha social media? Ndavuga Facebook, Instagram, Twitter n'izindi?
nkoresha Facebook gusa. Aha, ambo kuri Facebook witwa Ndahiro Kirav. Ndahiro Kirav. Ni Kirav cyane Kirav. Ni Kirav, ni Kirav. Okay, kirufunguzo. Oh, ni ki ukongera urava. No kuvuga wajya kuri Facebook wese agashyiramo Ndahiro Kirav, yahita kubona. Yeah, oh, nziza cyane Ndahiro. Indirimbo rero yawe uje tubanga imwe ngo ni Monfire, indi uratubwira ngo ntasanzwe. Nubwo utatubwiye neza nyine umuntu washaka kuvuga kadasanzwe, ariko se bura ntabwo yaba ari umukobwa. Yange ni ibintu byanjemo gutyo nyine ya bizamo nyine ndayandika gutyo nta muntu n'umufatiyeho nta muntu nigeze mfatira ntabwo ari umukobwa cyangwa ndi wundi ariana waturirimbira ko iyo ndirimo ntasanzwe tukumva mu buto bwanjye nyagakuru yajyaga mbwira ati mwana wanjye ugira urukundo warushatse uramusanga ntuzigira umwana ntasanzwe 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 ah ndirimo nziza cyane nayo warayikoze yararangiye yararangiye okay ngira ngo nawe uraza kwidusigira tuze kwiyumvisha abakunzi ba Demon TV official tuze kwishyiraho kuri iki kiganiro twagiranye ntacyo wabwira abakunzi ba cyangwa babasaba abakunzi banjye ikintu nabasaba ni ukunshyigikira bakajya bakunda nyine indirimbo zanjye ibiganiro byanjye nyine babasha no kuba bakora share mu ndirimbo zanjye nyine bakora share gute umaje kuzishyira kuri YouTube ntasanzwe niwe nashyize kuri YouTube ariko Mofaya nayo ntarayishyira nayo witwa yitwa none Ndahiro Kirav Ndahiro Kirav ya kirufunguzo avuze okay ubwo ikiganiro kirangira no kwitoza kujya turebe cyane kuza abana yadusigerera babyoroshye ndagushimiye rero Ndahiro kuba umutumirwa wa mbere mu kiganiro twisenga impano yanjye akaba ariwe ubaye wa mbere ubimburiye abandi ngira ngo n'abandi rero bahawe ikaze bagenzi bawe n'abandi bose babuzi bifuza gutanga ibiganiro kuri Demon TV official turabatumiye murakoze cyane turagushimiye cyane rero izo ndirimbo ubwo uze kuzidusigira cyane ndabikora sawa sante murabibona rero bakunzi ba Demon TV ko impano twakiriye idasanzwe n'indirimbo afite indirimbo itwa ngo ntasanzwe turagira ngo rero bantu mwese mufite impano mureba Demon TV cyangwa muyikunda mujye mugerageza kutuzanira ibihangano byanyu umunsi ku munsi turabakunda rero ikiganiro impano yanjye nakagaruka kuri Demon TV official ciao ciao